Ikwega ikwega, uri kumva nyine uri amahayi, uri muri ibi. Reka ngaho udaduri. Yego sha. Kavu, uri kuririmba. Iri ni ikinani. Uri kuririmba. Tugiye kwiga ntabwo. Kavu nawe. Mumenyere, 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 mumenyere. Kavuna, Kavuna. Nawe ujye uratekereza kandi unategereze igihe cyiza cyo guhamagara umuntu ni. Navuze ngo numvugiremo ubwo bugegera mwihaye bwo gushaka kunsuzugura, narabareze nkabakuze. Uri gukora umuntu muri mu. Ubundi ubu ngubu urambaye, ubu urambaye imyenda ugomba kugura, imyenda mizima. Iyi myenda uba wayikuye? Wambwira icyo uri kumbwira ikijyanye n'imyambarire ukakibonera, ukajya ku bindi bikomeza nabi. Mbese hari umuntu wambariye ubusa? Mwese ubu bene wanyu bababona bagira ngo niko mbarera cyangwa? Bene wacu se turya iwabo? Nje nakubwiye ko hari bene wacu neza y'amakiriro ni mbiri mbiri, n'icyo tugahurira mu nzu uzumva nagisatuyemo nka kabiri. Ubundi bene wacu. Umva, ibyo ngibyo tubireke. Nshaka kukubaza ikibazo kimwe n'igisubizo kimwe, nta rwaserera nshaka ngo untere mu mutwe, urukumva? Icyo nshaka ni ukukubaza ukansubiza kandi neza nk'uko nkubajije. None ndakubaza mwana wanjye, uriya mukobwa wamuteye inda cyangwa? Subiza. Tuvuge ko igihe amaze hano utabimubajije, wakabaye warabimubajije akagusobanura neza. Inda ninjye uyifite, urukumbaza inda ni njyewe irimo, ninjye namenya ngo ni iyande cyangwa ngo ntahari iyande. None si njye ngiye kukubaza, mujya kumusindisha ari wowe na Dengo, ninde ubundi ninde babikoze? Ninde wamusindishije, ngo ninde wabikoze? Wakabibajije we izo yasinze ninde wazimuhaye, ukongera ukamubaza ngo uwagukozeho mbere ninde? Neza nje ibyo ntabwo ndi kubitekereza. Nese Reka mba mfite imishinga mwamukozeho myinshi mu mutwe. Mwumvise ari umukobwa, yari umugore ubundi. Kugeza ubu koko nzabyemezwa n'iki umbwiza ukuri cyangwa umbeshya? Ukumbaza ibibazo bya Denko, ikibazo ni ibya Denko. Denko. Ndavuze ngo ntukagende ntararangiza. Denko bari kugushaka, genda mama mubwire. Twanga. Mumbwira ngo Ntabwo nshaka nicare ubwo ngende. bugambo bwawe bwinshi. Njye nicare ntararya. Uvuga nk'aho ari ubugari uri kuvuga. Nta kibazo noneho mbwira. Hano hari umutsima uri kubona dutetse ngo uravuga. Se mwabura nyine Navuze ngo ziba, ndi kukubaza ikibazo. Ma ntukanzirishe, uzi ko uranabwiriwe turi Ndakubwira kujyana. ngo ziba, simwazanye ngirwa mugore hano siyo muyizi. None ibi nibyo kavuna mpamagariye hano? Ngenda mvuze ngo Ntigendere niryamire. Icara wumve icyo ngiye kukubwira. Ngaho se mbwira. Noneho ushaka no kunywa, nta nubwo ukibuka ko ndi nyoko wakubyaye, usigaye ushaka no kumva. Reka mba nivugiye, reka nyine nawe urabona yuko mw'iyi minsi nyine ruzagayo rimeze nk'igiye kugaruka nka runo rugo, ariko nyine muze mushyiraho akabaraga mudushakira ibyo kurya nyine nk'abana bawe rwose. Ntabwo se ko mbonye madamu yarakaye, ninde wamurakaje? Mbese ubundi ni umugore wawe cyangwa ni umugore w'akabuye? Icyo kibazo wakibaza Kavuna, Kabu. Ndasha umva, nimuzansuzugure ngo nuko ndi umugore, uri kumva? Nimuzahirahire ubu nagufata mu josi, umva, ntundakaze, urumva? Ntundakaze, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Kandi ngo utangiye kunga iki gihe. Ndavuze ko ngo yewe warumbwiye reka gute? Kunzanaho ubugoryi ugira, kuko iyo uba uri ikigoryi ntabwo wari gutinyuka gusindisha umukobwa ngo umutere inda, uri kumva? Mama, kankwereke. Njye ndi kukubaza unsubize ngo Wari uri ari kumbaza. wowe na Kavuna, ninde wagiye kuri uriya mukobwa bwa mbere? Iki kibazo rero kugira kibe cyakemuka, kambwire Kavuna kuko niwe mukuru. Ndavuze ngo nsubiza, ndakubajije nkawe mutoya, ntabwo ugomba kumbeshya. Nyine birumvikana nyine, ngewe ntabwo nakubeshya. Ninde wazanye uwo mugambi wo kumusindisha? Ariko ukuntu ngenda ndimo ndabyumva, Kavuna yakubera nyine ko ari mukuru, yakubera inkingi ya mwamba akagusobanurira, kuko ukuntu byagenze, Kavu uravayo da. Muhamagara. Nizere ko utagiye kuryama kuri iyo matera. Mubivuga nk'uko mwabikoze, njye nshaka kumenya imva n'imvano ry'ibikorwa byanyu Ariko amatera turezi. bidahwitse mwakoze. Kavuna asigaye yarakwiriye amatera, ibintu byo kunyara kuri matera rero njye sindi kubishaka hano muri muryango. Kareka niba nyaye kuri matera abuze buke yayanitse. Winjijisha. Rero Wigunga inkingi Umva, turiho. Ndi kuganira n'umwana uri mu nda. Ndi Ndavuze ngo kuganira vayo n'umwana wa ari wowe Demu. n'uyu. Ndi kuganira n'umwana wa Demu. Ngaho nyumvira, ngaho. Umwana wande? Ari kuri igicucu, ntakimenyaga ko aricyo gikuru. Iki kintu taka aho ngaho, vayo hano. Kangu nongere mbwire umwana wa Ubundi Demu. ndabororaga. Ndavuze ngo muhamagare. Nazayo, vayo kavuna. Cyatwa aha ngaha. Icara. Umva, kera nabakubitishaga urukweto, ubu nafata umuhini. Ndakura nafata umuhini. Urukumva, nshaka unsubize, ari wowe n'uyu nguyu, ninde wasindishije uriya mukobwa? Icara denga kubwire. Wibesha wahaguruka. Icara. Saso. Kubwire, icara. Saso. Ndavuga ngo vayo hano. Wimuhamagara. Mureka asa bimbwire neza. Ziba, ntabwo wanze kuvumvura. Nyine yicara tukubwire. Utangiye kuvumvura ari uko ubonye agize. Nshaka umbwire muri aba Uyu babiri. nguyu n'uyu nguyu. Ndavuga ngo icatwa nagutera urushi wabona ari uyu n'uyu. Ninde waguhaye icyo kunywa bwa mbere? Denko. Njye nakubwiye ngo bose bawe. Wimanukire. Kuba mu nzu. Mwana nyagasani. Si ubu kuko nziyahure ibi byana nzapfa, amazi yanjye biramenye byo karindagira. Ma. Shase mwana wa mama, wagize ngo njewe buriya kiriya kigabo ko nari kugikubita nk'inkumi yo mu majimbi, nkahita nyarambura hasi hasi yose, inkumi imwe, kandi kugira ngo n'inkumi zirenga imwe. Noneho ni kumva nananiwe, ariko nako turagenda. Wabonye umugore yambaye ubusa ukuntu atirika. Mwamuretse mwana, mwamuretse. Mbaza. Umugore Umva. Umugore wambaye ubusa. Banza wumve, mama. Umugore wambaye ubusa abaga ameze nk'umuntu uri kwirukanwaho n'imbwa. Banza wumve, yirukanka banza. yiva cyane, noneho ashaka gupfuka hano, agashaka gupfuka hano. Akabura ahantu igipfuka. Akabona inyuma nabo barahareba, agashaka nawe kuhapfuka. Ukabona ari kujya yigira nka guca. Wumve, ma. N'ubundi bikarangira n'inyuma nawo birangiye hari kwangara nyine habaye. Umva se munyumve. Dore Munyumve. gutibika ibinyashi. Umva se banza wumve. Zibiri kwizunguza guca. Mumaze Bari munyumve. kuduhamagara. None se bimeze bite ko mutari kumpa amafaranga? Se nta muziki ko twakoze ejo bundi? Twakoze ejo bundi ko amafaranga mutayampaye, nayo uyu munsi dore nta mwanza ko yampa. Deko. Mutanga amafaranga. Yamuwe. Ushaka iki? Amafaranga. Yamuwe. Ni bande bayaguha? Mwewe ibiraka dukorana byose hari amafaranga namwe amafaranga. Nanjye Twakoranye ikiraka. Ni Nta mafaranga Denko, ni Denko. mwabahemba. Denko arakwishura, Denko n'umukire. Yishyura mani. Nanjye nikavuna umbikira, nta kibazo. Ushaka ngahe? Simuzi ko bari baduhaye 10,000? Hanyuma none 10,000. Abantu batatu se none uzi ko ari angahe batatu? Nangahe? Gabanya Ubwo gatatu. buri wese ni 6,000, 600, 600. Oya. Ushaka 6,000? Oya. Denko se ko ari umukire yakuburira 6,000? Munyishyure Uwo abantu. nguwo yarakize, yagezeyo. Munyishyure. Yaragangaye. Amafaranga mani. Urazi se ajya kwibaraguza ayo mafaranga, ayo magambo yose, kubera yuko ari bumbikira nyine, nakure kuyambikira akwishyura witaye n'umuri mbere. Mwishyure yikomereze. Rero- Kuri yandi mubikira harimo abo naguhaye kare, kandi ndakeka ntabwo. Muzi ibidagadu mukora, simubizi? None urajya bigenda ute? Turi kwishyura, sibyo bidega? Oya, ndashaka munyishyure amafaranga twakoranye njye Tubigukorere. nawe. Ibyo bidega tubigukoreho. Oya, mwewe munyishyure amafaranga twakoranye ikiraka ejo bundi. Wayakoze ajya mu bitega. Oya. Twakoze ngo mu bigega, ngo mu Oya, bigega dukuramo ikiraka, ngo turangije ngo icyo kigega ngo arakizi, ngo rero tumwishyure ibigega. Ase mwanyumvishe? Tumwishyura ibyo bigega. Mwanyumvishe? Eh, Munyishyure amafaranga yanjye. Amafaranga akagenda gatega avuga akajayo. Ejo bundi twakoze ikiraka. Twacyumvise icyo kiraka. Nimugoroba Ugomba dukora ikiraka. Hajya ngo ushaka 6,000, 6,000. Oya, munyishyure. N'abantu bakuru kurusha mu myaka bakurusha mu mapeti, urukumva ari ikintu cya danger ku buryo uba Amapeti neza. se muri abasirikare ku buryo mundusha amapeti? Mundusha ngo amapeti se muri abantu nkanjye se? Rata narindi bizi. Cyangwa mu Wari kigo. uvuze ngo uri gushaka iki? Amafaranga. Ushaka Amafaranga. amafaranga? Rero nkubwire ikintu cyiza, mwana wa mama, duhuriraga ukuntu umenye ngo nta na gahunda dufitanye, nta n'amafaranga tukurimo, nta nayo twenda kugwa. Amafaranga Mu bintu byumvikana. Oya, wiki wivunika. Nitahire njyewe. Wivunika umubwira Ntahira agatahe. kandi Ahubwo babonye. uretse sha. Wowe kura amaboko mu mufuka ujye kugira amafaranga. Kandi twarayakoreye. Amafaranga si icyabuze. Ndabizi kuyakorera, ndayakorera. Ariko ndi kuyakorera, twari turi gukorana, nimwe babanje kwishyura. Ni amafaranga Baravuga ngo turagabana. Ni amafaranga dufite yo kuguha, mwana wa mama, niba rero wumva ufite Cyagiye nibuka ko ari n'umunsi w'umuganda, nabifate nk'umuganda rwose yakoraga. Umuganda? Bifate nk'umuganda. Kubera iki? Bifata ko wateye igihugu amaboko, ugitera inkunga, si ngo? Noneho reka twiyunge namwe, sibyo? Uri kunyumva se? Twiyunge dupfa iki? Turiyunze. Turiyunze. Twiyunze. Nuko rero birangira bigenze Ntabwo gutya tuzaba tumaze turakorana. Sibwo turiyunze nyine. Ntabwo tuzaba turakorana nyine nk'abantu Tugakorana iki? Twese tugira nta kintu dukora. Tujye turagendana, dutemberana nyine ahantu hose. Hari akazi ufite ngo mujye mugakorana? Ko ngewe nta kintu ndi ubu ngubu. Ashatse kuvuga ngo tujye dukorana akazi njye nawe. Tujye tuba turi kumwe nk'uko uba uri kumwe na Kavuna, nanjye munshire mu timu yanyu. Ugeze tujye Ni muri kuza team. kurara iwanyu. Oya. Tujye dusangira ibiryo bya nyoko. Akenshi tujye turaba turi kumwe njye nawe. Turi kumwe. Tuba turi kumwe. Ikiraka kiboneka. Bashaka kuvuga ngo buriya ngo igihe ni amafaranga. Igihe ni amafaranga. Igihe ni amafaranga, mugabo. Sinya hano niba ufite amafaranga. Ushatse kuvuga iki se? Kuduhereza amafaranga tugakwinjiza mu timu yacu ikoreraga amafaranga menshi cyane, itajya igira ikibazo, itajya itsinda. Amafaranga y'iki buriya? Ishura hano 20,000. Amafaranga? Sinya niba ufite amafaranga. Amafaranga y'iki? Ubwire wa mugabo we rero. Tuvuge ibintu, tubisubire ibindi. Ufite gukubitwa. Kubera iki? Ahubwo njye nanangije kubabona. Yewe. Ntangiye gukubita. Umva, manza wumve, amafaranga mundimo nyine nanjye manza usubize icyanjye. Uradufasha singo uduhamagaye ngo tubuze hano wangegera we mwizi mvene zawe zinuka. Ngo mumpe amafaranga ye. Nta mafaranga yanjye, nta mwanya Uyu umvishe. mwanya ntabwo wawishuraga. Nyine nta mwanya Uyu umvishe. mwanya ntabwo wishyura. Manza umbwire amafaranga yanjye murayampara. Kwinjira muri groupe si byo wasabye wa mugabo we. Taguma gutobanga akatafari kaso. Si wasabye kwinjira muri groupe yacu? Ibyo ashaka. Okay, ni ukwishyura rero. Nta mafaranga mundimo se? Kandi wakubitwa nutangiye kuzana ayo ibintu by'amafaranga yarangiye. Umva, twumvikane. Nta n'umuntu ugihomye, mwana. Twumvikane, shaka amafaranga mana, shaka amafaranga. Amafaranga yanjye murayajyanye. Urushyi koko. Amafaranga yanjye murayajyanye, amafaranga yanjye murayajyanye. Mwitone amafaranga. Kubita mu mugongo sha, twigendere. Amafaranga yanjye. Kagenda ubusa kwasi. Salamu alaikum. Denko. Kubita imbwa. Umva imvura, umva imvura, umva izuba, umva izuba. Umva, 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 umva. Midget! Ababudisite Ismaili. Ubu nawe uri umuntu rero buriya. Faster, faster, Rakesh, Rumani, Kutari, Rajmir, Butar, Vladimir, Rakesh, Marakesh, Rahutumani, Rajumani, Kush. Ikibazo neza wo kwimihungu. Rahutumani, Kush. Ndebera nk'ibi bisazi biba bigenda bitangira abantu mu nzira, nta kandi kazi bigera usibye kwiga aho kunywa ibitabi gusa. Rebe, rebe. Ikwega, ikwega. Uri kumva nyine uri amahayi, uri muri ibi. Kwega nkaho rudatuye. Yego sha. Uri kuririmba. Dore ni iki nacyo? Uri kuririmba. Ngiye kwiga nta Kavuna we. Mumenyere. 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 Uri kumva nawe? Uri kunyumva? Uranyumva wowe? Iki cyo banza cyagapfuye. Umva rero nkubwire wowe. Nkubwire. Nkubwire wowe. N'undi munsi. Ubundi nk'iyi ngiyi wabijyana kuri polisi, ubundi bakabifunga. Ah. Rifani hafi aha ngaho, bite mbizirikwa bagenda babikurura mu muhanda. Ndebera, ibyo ni ibiki buri kwiyahuza wanjye? Ntari imari mwana, ntari imari. Ntari imari sha, ntari imari. Uri kumva amaraso ahagaze gutembera mu mubiri kubera ko biriya bitabi mijugunya. Ubundi ubu ngubu ufite imyaka ingahe? Ubu ufite imyaka, urengejeho 12. Mvuna we, nini udufashe? Wahamagara.